Mwaramutse bwana Kawaya. Yego mwaramutse mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri iki cyumweru ni ku itariki ya 10 Ukuboza 2023 i Kigali mu Rwanda cyo ku isa saa 3 z'igitondo. Aba nifuza kukubaza amakuru agezweho by'umweru kwa cyanyi n'imirwa nikomeye imaze iminsi iri kuba gatya M23 ndetse na FARDC. Byifashe gute kugeza kuri isa saa 3? Kugeza kuri isa saa 3 nuko FARDC ikomeje kugenda ihonga mu 23. Yego ibyo biri kubera he? Rikubera mu kwa Rutivumbura, kwa Rutivumbura muri teritwari ya Masisi. Yego, abo bari kuva humbwira hitwa kwa Rutivumbura bari kwerekeza he? Mugango ni opposition yerereye kwa Rutivumbura yahunze yerekeza mu mugi wa Rubaya. Yego, bari guhunga iki? Bari guhunga kubera ko ya mafeti kumaye kugenda basatira. Yego, kugeza ubu ngubu urujya n'uruza rumeze rute abaturage ubwo bari kungana n'abasirikare cyangwa n'abasirikare bahunze bonyine? N'abasirikare bahunze bonyine. Yego, kugeza ubu ejo twabonye harabaye imirwano. Imirwano ejo ho byagenze gute kuko waduhaye amakuru ku masaha y'ijoro ntitwabasha kuvugana ngo tubwire neza uko byagenze? Imirwano yabaye ku munsi w'ejo n'ubundi yasakanyije mu 23 ndetse n'ingabo za leta ya Congo Kinshasa FARDC ndetse nabo bafatanyije ku rugamba n'ubundi bahanganyemo no kuba bahangana n'umutwe w'inyeshyamba y'umufitira n'ubundi byarangiye M23 kwishe kuri mu buryo budasanzwe n'ubundi abasirikare ba leta ya guverinoma ya leta ya Congo Kinshasa nabo bafatanyije ibikorwa cy'uno mpamaguru bahunga umutwe w'inyeshyamba wa M23 apfuyemo rero iyo opozisiyo yari iherereye kwa Rutivumbura yahunze yerekeza mu mujyi wa Rubaya. Yego, kugeza ubu ngubu bivuze ko aho kwa Rutivumbura nta basirikare ba FARDC bahasigaye cyangwa hahunze opozisiyo imwe hasigara iyindi? Igihari ni uko abasirikare n'ubundi barereye kwa Rutivumbura bitewe no kuba bakomeje kugenda bikanga ko M23 nabo yabagaho nk'icyo mu buryo budasanzwe bahungiye mu mujyi wa Rubaya aherereye n'ubundi abasirikare b'Abarundi ndetse n'abaginaguru abacanshi b'abazungu ndetse ukongeraho n'ababazarendo bakomeje kugenda bahakorera imyitozo mu buryo budasanzwe bavuze ko n'ubundi bashaka kugira ngo M23 n'ubundi izabatake basa naho n'ubundi begereye bageze aho kugira ngo n'ubundi bazabone uko birwanaho. Yego, Abarundi baracyari kugira kandi twabonye bamwe bamaze kugenda cyangwa hari abasigaye? Bo hari abasigaye kuko ntabwo bahunga bose bahunga M23 kuko n'ubundi arabakomeje n'ubundi kujeninga umutwe w'ingabo za leta ku kica cya FARDC. Yego, ku munsi w'ejo twabonye amakuru avuga ko hari bamwe mu bazarendo bakomeje kwiyunga na M23. Byo bigeze kugeza ubu ngubu amakuru mashya ari kuri iyo ngingo n'ayahe? Ngo n'ubundi biracyakomeje icyo gikorwa ntabwo kigeze kihagarara kuko bamwe mu bazarendo bakomeje kugenda babona ko M23 n'ubundi bateranya ngo bayishore kandi M23 mu by'ukuri n'ubundi imwe mu miryango n'ubundi yabo isa naho n'ubundi yamenye akarengane n'ubundi kakomeje kugenda kagaragara muri Kivu y'Amajyaruguru maze bafata intwaro kugira ngo barebe ko n'ubundi bakarwanya. Rero maze neza ko aba bazarendo n'ubundi n'abaturage n'abana n'ubundi bakomotse kwa turage n'ubundi bakomoka muri Kivu y'Amajyaruguru bashatse kuba bajoyininga guverinoma ya leta ya Congo Kinshasa FARDC kugira ngo n'ubundi bahangane n'umutwe w'inyeshyamba M23 ariko bitewe n'uko bamaze kumenya icyo M23 irwanira ndetse no kuba baragiye kuyirwanya bakaba bananirwa kuyitsinda nabo kuri ubu ngubu bakomeje kugenda batekereza kuba bajoyininga umutwe w'inyeshyamba M23 kugira ngo n'ubundi barwanye ubutegetsi bw'i Kinshasa. Yego, kugeza ubu ngubu urabona imbaraga za FARDC zingana zite? Kuko mu minsi ishize warambwira uti bisa n'aho abasirikare ba FARDC bamaze gutakaza icyizere aho bari barahariye igisirikare cy'u Burundi urugamba. Ni mu gihe kandi amakuru tugera avuga ko igisirikare cy'u Burundi benshi muri bo nabo bacitse intege. Kuri ubu ngubu FARDC ihagaze gute bwana Kawaya? N'ubundi igihari basa n'aho bacitse intege ko kidasanzwe kuba ingabo z'Abarundi arizo bayoboraga urugamba ari naho habarizwaga abahibu special force muzi ko ingabo z'Abarundi nizo zazanye gahunda y'uko bakwata ku mutwe w'inyeshyamba M23 biyoroshe ikirere cy'ijoro ariko kugeza magingo aya kuba abasirikare b'Abarundi batangiye kugenda bahunga urugamba banganyemo n'umutwe w'inyeshyamba M23 n'ubundi birashyira bishyira ko ingabo za guverinoma ya leta ya Congo Kinshasa FARDC bashobora kurangira n'ubundi bamanitse amaboko kuko n'ubundi n'ukuba n'ibitero bishuma n'ubundi byagendaga bibaho ku ruhande rwa guverinoma ya leta ya Congo Kinshasa n'ubundi byakorwaga n'abasirikare b'Abarundi ariko kuko abasirikare b'Abarundi bakomeje kugenda bakoramo akabo karenge n'ubundi birashyira bishyira ko ingabo za guverinoma ya leta ya Congo Kinshasa n'ubundi ziraza kurangira zimanitse amaboko bityo bakagaragaza ko M23 ari itsinze urugamba.
Yego mu makuru ampaye ku munsi wo kwa kane warambwiye uti M23 imaze kwigarurira umujyi wa Mushaki. Urambwira uti umuhanda uva Sacyushya wari kare wafunzwe kubera urufaya rw'amasasu rukomeje kumvikana muri aka gace ko muri teritwari ya Masisi. Kugeza ubwo uyu muhanda warafunguwe cyangwa uracyafunze? Kugeza amagingo uracyafunze kuko urujya n'uruza rwahaberaga n'ubundi rwahagaze bityo nuko uri gukekwa ko n'ubundi imigano n'ubundi yagifatanya muri kiriya gice. Yego umujyi wa Mushaki werereye mu ntera iri hafi y'ibirometero 25 ugana mu mujyi wa Sake. Aha muri Sake hasanzwe habariza operation Springbok. Kugeza ubu ngo niziye mpinduka zakozwe muri operation mu gihe mu 23 ikomeje gusatira uyu mujyi? Mpinduka zihari nuko kuri ubu ngo umuzi ko mu mifashize nababwiye ko kuri centre ya Kimoka ariho harunzwe ibifaro bidasanzwe ndetse akomeje kugenda n'ubundi hazabera indege ya kajugujugu n'undi y'ingabo za MONUSCO. Kugeza amaginga rero ntabwo byo bihindura n'ubundi byahinduwe ahubwo ni ukuvuga ngo bakajije umutekano mu buryo budasanzwe aho bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi bakomeje kugenda bikanga bimwe mu byitso n'ubundi byamukwita n'ubundi bishobora kuba byaraje mu mujyi wa Sake. Ariko ibyari cyo n'ubundi ni uko umutekano n'ubundi wakajijwe muri ya centre ya Sake. Bwana Kawaya, yego ndakumva. Nkuko mbireba hano ku ikarita imbere yanjye ndabona aka gace ka Mushaki na agace gahurirwamo n'imihanda itatu y'ingenzi, no kuvuga umwe uva aha mbona mu Isake ujya Rubaya, undi ukaba uva Karuba werekeza Minova mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, undi ukajya Kirorirwe na Kicanga muri sheferi ya Buhonde. Kugeza ubu kuba Mushaki kugenzurwa na M23 ni iki ubona bizahungabanyije ku rujya n'uruza rw'abaturage ndetse n'ubuhahirane? Bo mu by'ukuri ubuhahirane burasa naho bwakomeje kuko ni ukuvuga ngo kuba M23 n'ubundi iyoboye iriya centre ya Mushaki ntabwo M23 n'ubundi ifata ahantu kugira ngo ibuze abaturage bahaturiye umutekano, ahubwo ni ukuvuga ngo ihafata kugira ngo n'ubundi abaturage n'ubundi bari bahaturiye bakomeze mu bikorwa byabo bafite amahoro n'umutekano kurusha n'ubundi ko hayoborwaga n'ubundi na Wazalendo ndetse na guverinema ya Leta ya Congo Kinshasa ndavuga FARDC. Kugeza amagingo rero nuko ubuhahirane n'ubundi bw'ibyo bice n'ubundi buracyakomeje, gusa ko nuko ahakomeje kugenda haba ikibazo mu buryo budasanzwe ni kiriya gice n'ubundi ndavuga uriya mujyi wa Sake ku baturage n'ubundi bahaturuka n'ubundi berekeza muri ya centre ya Mushaki uko bikomeje kugenda ndetse n'abava mu centre ya Mushaki n'ubundi berekeza mu mujyi wa Sake uko bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi muri bariyeri zihari akomeje kugenda habera umukobo mu buryo budasanzwe, kuko abaturage n'ubundi bakomeje kugenda bava muri centre ya Mushaki bakomeje kugenda bafatwa mu buryo budasanzwe kuko bari gukekwa ko ashobora kuba n'ubundi haza mu byitso bya M23 bikikiza mu mujyi wa Sake. Yego Bwana Kawaja, M23 kwigarura aka gace ka Mushaki ndavuga ko bishobora kuba byaratwaye igihe kitari gito kuko hamaze igihe hari kubera imirwano, aho rero byafashe amasaha menshi hari kubera imirwano. Mu by'ukuri kuki aka gace kaguye M23 kukwigarurira byatewe n'iki? Bo impamvu kabiri n'imirwano mu buryo budasanzwe kandi M23 mu by'ukuri iba yaragafashe kera ahubwo komanda wari uyoboye urugamba yabategetse ko n'ubundi batagomba kwinjira muri kari agace kuko Leta ya Congo Kinshasa ndavuga guverinoma ya Leta ya Congo Kinshasa n'abafatanyije turafite umugambi wo kuba barasa ku baturage n'ubundi batuye muri za centre ya Mushaki, bityo bikitirwa M23 akariye mu by'ukuri yarashe abo baturage. Noneho M23 ibuzwa n'umundi ko yahita ifata iriya centre ya Mushaki iguma mu gace kitwa Rumeneti, ukwango no kwa M23 n'ubundi yafashe iriya centre ya Mushaki hari bamwe mu barwanyi b'M23 n'ubundi bakomotse muri centre ya Rumeneti n'ubundi baza berekeza kuri antene za Mushaki, ari nayo impamvu byahise n'ubundi bikora kuko aba Wazalendo ndetse n'ingabo za Leta ya Congo Kinshasa bagomba guhita birukanwa muri kari agace habaye imirwano birangira M23 n'ubundi ifashe iriya centre yose ya Mushaki. Yego mu makuru wa mpawe bw'imirwano yabaga warambwiye uti umujyi wa Sake uri kuberamo imirwano ndetse mu masaha ari imbere M23 iraza kuyigarurira, ubwo yari imaze kuhafata warambwiye uti abaturage bari batuye muri ibi bice bari guhunga berekeza muri centre ya mu mujyi muto wa Sake abandi bakajya mu centre ya Rubaya. Urambwira uti nyuma y'imirwano yabaye abaturage batuye mu duce twa Matanda, Rubare, Kadirishya, Karambi, Ngendambuye bongeye guhunga. Bwana Kawaya, kugeza ubu ngo abaturage bavuye muri ibi bice bongeye kubigarukamo cyangwa n'ubundi baracyari mu buhungiro? Bo
bongeye kubigarukamo kuko nuko ngo erega y'intambara ibaye siko bose bahunga harabagerageza kwihagararaho n'ubundi bakaguma mu bice n'ubundi bikoberamo imirwano kugeza amagenga rero nuko abaturage n'ubundi basigaye muri centre ya Mushaki bite nuko ubu ngubu uri kugenzurwa ne Moventura babashije guhamagara bagenzi babo kugeza amagenga n'ubundi bakomeje kwenda bahunguka basubiza muri la centre ya Mushaki n'ubundi yayoborwaga n'ingabo z'abarundi ndetse na ukangira n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga FARDC ndetse n'abafatanyije kugeza amagenga rero nuko abaturage n'ubundi bakomeje kwenda bahunga imirwano bamwe batangiye kwenda basubira mu mirimo yabo muri centre ya Mushaki. Yego, wari wambwiye ko mu baturage bamwe mwaganiriye bagiye bakubwira ko bamaze gusanga ingabo za FARDC zikomeje kugira ubushake buke muri iyi ntambara. Kugeza ubu abaturage benshi wagerageje kuganira nabo wabonye bafite icyizere kingana gute iki gisirikare cya Leta FARDC? Mu by'ukuri nta cyizere kigifitiye kuko bikonje ko ndabigaragara ko n'ubundi mu bice byose M23 n'ubundi yakomeje kwenda yigarurira na n'iki gice na kimwe Leta ya Kongo Kinshasa FARDC ndavuga ngo ni Leta ya Kongo Kinshasa na n'igice na kimwe n'ubundi yari yambura umutwe w'inyeshyamba we M23 bityo bakabona ko n'ubundi Leta ya Kongo Kinshasa namba yifite cyo kwayahana n'umutwe w'inyeshyamba we M23 kuko n'ubundi M23 igizwe n'abasirikare bakomeye cyane bahoze mu gisirikare cya Leta ya Kongo Kinshasa FARDC. Yego, kugeza ubu ngubu kubirebana wenda n'ubu n'urushya n'uruzi ubu muturage yava muri Mushaki akagera mu mujyi wa Goma bikamworohera? Bo ntibyamworohera, ntibyamworohera kuko bitewe n'umukwawe kubera muri santere y'umujyi wa Sake bikomeje kuntu bigaragara ko n'ubundi bitamworohera mu buryo budasanzwe. Yego, wari wampaye amakuru avuga ko Angola yemereye indege Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kuba yazabafasha mu matora, kandi izi ndege urambwira uti ni iza gisirikare ntizishobora kuzahindukira zikajya gukoreshwa ku rugamba bwa Nakawaya, urabibona gute? N'ubundi biragaragara ko ari politiki ishobora kuba ihari yo kuba ingabo za Angola Leta ya Angola n'ubundi ari ubufasha n'ubundi yahereje Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bya gisirikare kugira ngo n'ubundi igihe n'ubundi bazabangabye ibitero kwa twinyeshyamba y'umuvita n'ubundi izo ndege zakaje guhugwa n'ubundi zizifashishwe kuba bagabye ibitero bidasanzwe ku matwi y'inyeshyamba y'umuvita. Yego, Bwana Kawaya. Yego, ndakumva. Kuba waduhaye amakuru atubwira uti hari abazarendo bari kwiyunga kuri Moventura, kandi dusanzwe tuzi ko abazarendo benshi bagaragara mu bikorwa navuga ko ari iby'ubugizi bwa nabi. Moventura igenzura gute imyitwarire y'aba bazarendo bayiyunzeho bashya, kuko kenshi bagaragaraga mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi, ntibaba baraje kugira ngo bateze ibyago Moventura? Bigenzurwa bite ku ruhande rwa Moventura? Mu by'ukuri M23 ntabwo yitwakira ku rugamba, ahubwo icyo ikora nuko n'ubundi ibashyira hamwe igasa naho ibatreninga ndetse no kuba yasa naho ibashakamo amakuru, kuko M23 n'ubundi ntabwo yabifashisha ku rugamba n'ubundi kuko bahana n'ingabo za Leta ya Kongo Kinshasa, ubwo irabanza ikabashakamo amakuru ikababaza aho ibirindiro n'ubundi bya Leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi biherereye, bityo n'ubundi bagasa nabo bigaho ibitero n'ubundi M23 n'ubundi ntabwo yari yatangiye kwifashisha kugenye n'urugamba, kuko n'ubundi basa nabo bakomeje kwenda bakekwa ko ari abagambanyi bawazarenze bashobora kuba barajya mu twinyeshyamba M23. Yego, dukomeje n'aya makuru, M23 nayo yazanye ibirego bishya kuri Leta ya Kinshasa, aho M23 gushinja guverinoma ya Kongo gufunga imihanda y'ingenzi ngo abaturage bahangayike. Nkuko rero M23 ivuga ko iryo funga ry'umuhanda bikomeje guca intege abaturage, nkuko bigaragara mu itangazo ryashyizwe ahagaragara ku wa kabiri ku itariki ya gatandatu Ukuboza, ryagaragaje ko guverinoma ya Kongo yafunze umuhanda munini ukoreshwa cyane Goma Rucuru kugira ngo ibuze umutwe M23 kubona ibiribwa. Iri tangazo riragira riti M23 yasabye inshuro nyinshi ko guverinoma ya Kongo yafungura umuhanda munini ukoreshwa cyane kugira ngo urujya n'uruza rw'abantu n'ibicuruzwa bikore mu bwisanzure mu turere tugenzurwa na M23 ndetse binafashe ibikorwa bya kimuntu gukora nta nkomyi. Kugeza ubu ngubu urabona bimeze bite ku nyuma y'uko M23 itangaje ko Leta ya guverinoma ya Kinshasa yafunze umuhanda? Haba hari icyakozwe ngo uyu muhanda ufungurwe kuko M23 igaragaza ko biteye impungenge ku baturage? Mu by'ukuri ntacyo leta n'ubundi yari yabikora kuko n'ubundi abaturage n'ubundi batuye mu bice bikomeje kwenda bigenzurwa na M23 bitewe n'ibikorwa by'ubuhahirane bikomeje kwenda bitera impungenge mu buryo budasanzwe no kuba Leta ya Kinshasa yarafunze uwo muhanda.
Yego kuba na East African Community ibinyuze mu buyobozi bwa ingabo za East African Community Regional Force nabo bari barasabye ko uyu muhanda ufungurwa ariko rya Kinshasa ntibikorwa nabisaratewe n'iki mbo byatewe no kuba hakekwa ko nubundi abamwe mu baganye bari mu Vincent nubundi bashobora kuba nubundi basa naho bakorekeza mu kicuru gibitandukanye nubundi bakoresheje uriya muhanda bahitamo nubundi kuba bawufunga ngerero ikintu mbona nuko uwo muhanda wafungurwa ama gufungurwa bityo urujya n'uza rukabaho hagati hagati y'abaturage ndetse kugira ngo nubundi uhahirane nubundi bashe kuba bwakomeza nubundi muri ibyo bice kubaturage nubundi bakoresha uwo muhanda. Yego kuba M23 iri gushinja leta ya Kongo ko yafunze umuhanda Goma Rutshuru Goma Masisi bikaba byarakozwe na guverinoma hagamijwe ko bahungabanya abaturage ubundi mu by'ukuri wubibona gutu kuri guhari nuko ibi FRDC cyangwa se leta yabikoze igamije kubangamira abaturage cyangwa babikoze mu rwego rwo kugira ngo babuze M23 kwinjira muri uyu mujyi dore ko yari ikomeje kugenda ihasatira nubundi bayikoze mu rwego kugira ngo barebe ko nubundi M23 nubundi itakomeza kugenda ibasatira ndetse no kuba abaturage nubundi bakomeza urujya n'uruza kuko nubundi bakomeje kugenda bashinja ko M23 nubundi kurana bya hafi n'abaturage nubundi batuye muri ibyo bice bigiye bitandukanye rero bakavuga ko nubundi ko barafunze iriya mihanda M23 nubundi yabura ibyo kurya ndetse n'abaturage bakabura ibyo kurya bityo M23 nubundi ikaba yakomeje kwicunga urugamba ikava mu bice bimwe na bimwe nubundi ikomeje kugenda igenzura biherere muri ibyo bice kugira ngo nubundi leta ya Kongo Kinshasa bityo irebe ko nubundi yabona ubugenzuzi bw'ibyo bice nubundi bikomeye kugenda bigenzurwa na M23 mbese ndabona ko nubundi ni intsinzwi idasanzwe nubundi guverinoma ya leta ya Kongo Kinshasa ikomeje kugenda igaragaza ku rugamba nganya n'umutwe w'inyeshyamba M23 kuko sinibaza kuba wafunga ubuhahirane bw'imihanda n'ubundi bwakoreshwaga n'abaturage ngo mbamye ko n'ubundi yaba ari intsinzi idasanzwe yuko abaturage n'ubundi babura ibyo kurya ngo ni ukubera ko bahanganye n'umutwe w'inyeshyamba M23. Yego mu by'ukuri ingabo za East African Community Regional Force manda yazirimo igana ku musozo yego urabona ari yeshushije ingabo zisize ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dukurikije uko zabanye na leta ya Kinshasa mu by'ukuri ishusho bashyize na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndavuga ku ruhande rw'abaturage nuko ari abaturage abenshi bakomeje kugenda bagaragaza ko n'ubundi babonaga neza n'ingabo za East African Community ariko nubwo leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi yakomeje kugenda igaragaza ko n'ubundi itifuza izo ngabo kuko n'ubundi ibyo zari zitegerejweho batigeze n'ubundi babishyira mu bikorwa byo kuba barasa ku mutwe w'inyeshyamba w'umutwe kandi mu by'ukuri ku masezerano yabereye i Rwanda ndetse na Nairobi hari hemejwe ko n'ubundi hagomba kuba haza ingabo za East African Community noneho zikaba zajya mu bice n'ubundi bikomeje kugenda bigenzurwa na M23 bityo leta ya Kongo Kinshasa ikaba yagirana n'umutwe w'inyeshyamba M23 ibiganiro kugeza magingo rero nuko ikintu gihari nuko leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi yakomeje kugenda ibona ko n'ubundi ndavuga ingabo za yase n'ubundi ko zitigeze n'ubundi zisa naho zirasa ku mutwe w'inyeshyamba wa M23 wabiranga n'ubundi basa naho bamaganye izo ngabo za East African Community rero ikintu mbona nuko n'ubundi ara gusa ko n'ubundi sivuga ko n'ubundi ari abaturage n'ubundi bakomeje kugenda bashima ingabo za yase hari n'abakomeje kugenda bazinenga bitewe no kuba ingabo z'abarundi zaraje ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubundi kugira ngo barebe ko hagaruka amahoro n'umutekano ahubwo bakaba barajoininze aba wazalendo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa FARDC mugambi n'ubundi bwo kuba bahangana n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 ndetse akaba yarakomeje kugenda hagaragara ibikorwa bitari byiza n'ubundi byakorwaga n'ingabo z'abarundi. Yego kugeza ubu ngubu byamaze kwemezwa ndetse no kugaragara ko ingabo z'Urundi zimwe zatangiye gukuramo akazo karenge muri imirwano aho bafashaga FARDC bwana Kawaya ukurikije imbaraga z'u Burundi wamenye kuri uru rugambo urabona ari icyo kigiye kugaragara muri imirwano ndavuga ku ruhande rwa FARDC nuko igihari cyo kandi mpamya neza abasirikare b'abarundi bari bafashije bari bafite umwanya udasanzwe mu kuba bagaba ibice bidasanzwe ku mutwe w'inyeshyamba we mu Ventura kuba rero ingabo z'abarundi zatangiye kugenda zikuramo akabo karenge ni nako haraza
kumenyekana andi makuru yuko ari abasirikare ba guverinoma ya Congo Kinshasa bajoininze umutwe w'inyeshyamba w'imuventura bitewe n'imbaraga n'ubundi inyazi kumenye ko ndazigaragara kugama n'umundi bahanganyemo n'uwo mutwe w'inyeshyamba w'imuventura ndahamya ko n'ubundi ari abasirikare bo ku ruhande rwa Leta Congo Kinshasa baza kuba bajoininga umutwe w'inyeshyamba w'imuventura mbese ni uburyo bwo kuba bahunga imirwano. Yego Kabaya, ndumva twasoreza ngaha, nkagushimira cyane, nkakwifuriza n'umunsi mwiza. Murakoze cyane.